Karibu. Karibu si ubundi wowe hano ni Mico. Biteze. Ni ikihe noneho itama yanga bataramo ibitoki. Sinzi hano bagikuye bose. Ese ngo murabona ko muraza hano mukuru imvugo cyamumbaza. Wa mukobwa wageze hano gute? Ko mbona nawe usa n'uwaturutse iwacu mu ntara y'ibiti ubu noneho ibiti umva kirazimfa. Se wowe uri kumbaza? Yego iboko. Ese bajya kubaga Ndakubaza iki? burushete. Wari waba se wowe? Waje kumara icyanga? Waje kumara icyanga? Yicaye. Icyo naje gukora hano kirabareba. Kiratureba. Aha ngaha urahazi waje. Ibinyu. Aha ngaha urahazi waje. Baretse kwegama ku ntebe z'abandi. Nyine urahazi aha hantu waje. Ntebe z'abandi urazanduza. Se kutavuga amana. Wandetse wowe ubu ni Wavuye. abantu. Ese ushinzwe kutumenya? Uramya aho uvuye aho ari ho hose. Arakwibwira tuza. Aho wavuye aho ari ho hose. Urasubirayo ureba hejuru. Mba cyo mugiriye inama natangiye ntabwo Se kuki utavuga aho cyavuye? Waje gusubira ahantu wavuye ukava hano. Ese murabasaza. Hano. Turabasazi. Ese Ahubwo ubu wowe uyu uramusaza. nguyu kuno. Tankuraho. Ese urabona mutandukaniye he? Inshuti yanjye nayo ita umusazi. Nawe ugeze aho ngaho. Naje kugufasha muri ndiba mwana. Ratumva nkugira inama nushaka uve hano kubera ko hano hantu imbwa zizahakurira. Ese uwanzaniye hano muramuzi ku buryo ngira se umwana wakwica ukambisa. Uru rugo waje niba waje no mu kazi ubabwire ko akazi katagihari. Se mwandetse. Kuko nuhaguma njye nawe tuzabona. Nese bakubwiye ko uzayikorera angahe? Se muranshaka iki ubundi ko ngiye nazanye n'umupapa wa hano ubundi murambaza. Yakoze nyakubwira iki? Yakoze nyakubwira iki? Ntabwo bindeba. Uzi umuntu wakubwira ngo bindeba. Ubundi murambaza. Yemwe kurumva hano mwagize bwibwe nk'ari mu ntuzi. Abo bantu ko bari Hano ni mu isoko. kumukubita bari kumori. Niko hano mwahagize nk'ari mu iri ni isoko murimo. Tari nka vira mu ntebe. Usiga cyazwa hano mu ngingo hasi. Nawe hasi hano. Nta soni. None se abantu ni abahe? Uyu mwana w'umukobwa muramuzi iki? Nihaye iki? Wowe nkawe ushinzwe iki hano? Kubuza gufuranga byaguhaye ijambo ku buryo uza umvise ubugambo waherewe. Siko umwanya maze mpagaze ndi kumva. Uramuzi ushinzwe kumenya abashyitsi b'iwanjye mu rugo. Nyamparagata. Uzi ibinyungutu yandi. Nuko umaze kurenga wowe nk'aka ngaka we nkuko rara hirya. Ubonye nta mirimo yapfuye. Kumva furanga urimo uraza kuko unteshereza umugore umwana muto. Mbone warenze kwa nyokobuje. Nuko birengo. Hanyuma wowe ni kwa ahangaha ntabwo kwa vira mu rugo. Ntuzanagaruka ahangaha urarenze tutuka irishashi. Wandiye ibinyunguti wangiye. Birakubaza iki biriya byo ntazi. Nyine araje arambwira ngo nimba ngo hari n'akazi ngo narinje kwaka ngo mbabwire ko kananiye ngo nta. Impore ma impore icecekere. Ndaje mbikurikirane ibi ngibi ntabwo ari gusa. Ni gatumwa wasanga ari cya ki mara Nese ni abahe? Bitari imyanda yabyo hano. Inge nkwereke. Njyewe nshaka kwitaya nimba ari ibi ngibi. Ese baby bite kuri kunzana ahantu bimeze bite? Mani mfite ikibazo gikomeye. Shiri reka ibyo bintu mani. Umva ahubwo siko ndikumva ufite n'ubwoba ndaguhera he none. Habaye ikihe kibazo se? Umva siko nipimye ngasanga ndatwite. Kuki? Nipimye nsanga ndatwite. Cya kintu se ntabwo wakinyweye? Wapi? Mani nari ndi hangova ndibagirwa. Mani genda ngiye kubona utangiye no kuntesha umutwe. Wiki se? Urabona mani urabona ubuzima turimo ari ubwo kubyara se? Nese kubera iki? Nese nanone ari kubyerana simbikubwira. Mani ibi ntabwo byari biri muri gahunda zacu pe. Nese bigenda gute? Nese ubu ndabigenza. Nese kumbaza nanjye ahubwo nagakwiye kukubaza ahubwo genda bigenze. Sheri mbabarira rwose. Bigenda gute se basi? Narakubwiye. Urabona imyaka mfite ariyo kuba umupapa. Kandi narakubwiye. Nese ibyo kuba umupapa no gutwita bibyahurira. Ugomba kubaho nyine kuko ibintu byarabaye. Ese kuki kiriya kinini utakinyweye kuko? Siri kukubwira ibibazo nagize. Nanjye sijye nanjye nari ndi hangova ndibagirwa. Kumva isinguyeho neza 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 neza. Umva yeranje rero ushaka ukuntu bigenze kuko nanjye umva nanjye nta yandi mahitamo afite aka kanya. Sheri urabizi ndagukunda ariko ntabwo ibintu nari mbyiteguye kabisa. Umva sinari mbizeraga kuri bubyakire neza. Umva mbabarira wigumya ko mwango wari ubyiteguye kuko nanjye sinari mbyiteguye. Nta ibintu rero sinzi uko turabigenza pe. Nese uri kumva byagenda gute? Igisubizo gihari ni kimwe. Uzi ukuntu tugiye kubigenza? Mama ndabizi akunda abana. Mama wawe? Mama. Wowe uzaza umubwire ko naguteye inda narangiza nkayihakana. Uriya mukecuru nabonye ndeba kuriya none ntazahita nyica. Mani wanyumvisha ibyo ndi gukubwira. Uri kugenza sima gusange. Uzi ukuntu yansomeye we na wa muntu niba ari mushiki wawe. None wa mushiki wawe wagiye i Kigali. Dukora iki sasa? Baransomeye. Dukora iki? Ikinyarwanda bamaye. None ahako nizere ko ari wowe uzabimubwira ariko. Mani gabanya ibyo by'ibinye. Nyine nizere ko ari wowe uzabimubwira. Uzaza ubwire mama ko naguteye inda kutwita inda yanjye. Umubwire ko nayihakana. Ahubwo se wowe wazagiye ukabwira mama wawe ko waneye inda ukayihakana. Sheri kamubwire niba udashaka kunyumva noneho genda ubage wifashe. Genda kukugira inama yaduha igisubizo cyiza. Nanone ntago nabaga ngo nifashe. Urabikora se? Urabikora nkuko mbikubwiye? Se mama wawe nzamuhinguka. Oya humura. Humura mama ni umubyeyi. Mama wawe nabonye agira amahane. Oya ntacyo azagutwara. Nabonye ari n'umukecuru utinyitse sinzi ukuntu nzabigenza. Ihangane, ihangane. Iki ni ikibazo cyacu twese. Basi nzamubwira turi kumwe. Nta kibazo uzaze tujyane kubimubwira. Ni wowe uzabanza kuvuga ariko. Ufite ikihe kibazo? Mama ndi kukubwira se uwanjye ntago muzi. Okay, fine, nta kibazo. Kwanza igisubizo ni icyo ngicyo tugende tuve hano hantu. Ubwo nyine uzaze tuye kumwe tukene. Gahunda ni iyi. Mwiriwe. Zamahirwe ndakubonye sha. Muraho neza. Iminsi myinshi. Mwari muraho. Mwakira agatebe mwicare. Yewe. Muratwibutse. Wagira ngo warubizi ko naniwe agatebe kabyanye n'umunaniro mfite. Ni ngombwa nari nagateguye hano. Amakuru y'iminsi. Turaho. Turaburanye. Maze iminsi ndi kwirukanka muri byinshi ariko ataha mwaryamye. Twebwe se. Mutwara ameze neza. Turyamye ntidukunze. Araho ariko nta muri iyi minsi ntawe uhari. Yego. Mfite akazi kenshi. Urumva nta makuru namenye kuko urumva nanjye nta ijoro nduhuka neza. Yego. Hanyuma ariko rero nubwo nkusuye hari ukuntu ntazanye amakuru meza nubwo rwose atari mabi cyane. Habaye iki? Ikibazo kiri hagati y'umukobwa wawe uriya mukozi. Umukobwa wanjye? Yego. Kirundi hari utuntu nabonye iwanjye yigize yazanye n'undi mukobwa ujya umfurira hariya Mbagwa Gitumo. Asanze bari mu mazimwe barimo barancukura. Yego. Ariko mbega sinzi ko nabivuga. Hari umushyitsi uri iwanjye. Ariko nasanze bamuhagaze hejuru bameze nk'amavampire yenda kumurya. Tukamba bra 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 bra. Aho ntago ari umukobwa mperutse gusanga hano mvuye guhaha. Mbona bakoze agakungu hano hamwirukana. Si uwo nguwo. Wowe maybe ni uwo nguwo. Sinzi gusa undi yitwa Kandi. Reka muhamagare mubaze. Fiete. Fiyete. Karame mabuja. Bite se kandi? Wajya ugenda ufite umutima. Urabona utari umenya ibiryo ku bantu ku mushyitsi wowe. Dore hano. Ngibyo ibyo utunze hano. Hagarara aho ngaho. Hagarara. Sobanura ibyo ndi kumva. Sobanura ibyo ndi kumva amaze iminsi. Ngo mwagiye he? Umukobwa amaze iminsi mbasanga ntabwo mwagiye mu rugo rwandi kugira ngo. Njyewe uriya mukobwa yarambwiye ngo tujyane ahantu. Twicara hasi va hejuru y'abantu. Kuki nta kinyabupfura ugira? Nzakwigisha kugeza ryari kandi urananiye pe. Ngo yakubwiye ngo iki? Nyine Kamire yaranshutse ngo tujyane ahantu noneho dusanga hari umukobwa arambwira ngo ubwo ni igikozi ngo nyine ngo tukimyuzure ngo kubera cyo kitaramenyera. Ugatinya ukava mu rugo ugata umwana wenyine ukajya guhagarara hejuru y'umushyitsi w'abandi mu rugo rw'abandi. Wanyumviye? Ntabwo nakubwiye ngo ujye urangiza akazi wicare hano. Tekereza uranyuze umukozi mugenzi wawe ngo bigende bite? Urabizi neza ko yari umukozi se ntabwo ari Kamire wanshutse. Aragushuka. N'ubundi nari nabyanze ariko aho nagukuye ntuhazi. Agushuka tese. Agushuka. Mbabarira ntabwo nzongera. Ntabwo ucyumva wowe. Iyo mu rwego rwo guca amazimwe ejo abo bantu bajya bateranya abandi. Fasha umwanzuro wo kuza kukureba kugira ngo nibura mbikubwire umenye uko ubikurikirana, umenye ubihagarika, umugira inama, amenye ko urugo rwanjye ntavogerwa, even n'urwawe nuko ntabwo yagombye kuza ngo yinjire umushyitsi wanjye. Umukozi si ubundi ubona ntabwo mperutse kumwirukana hano. Usi wa mukobwa Kamire nasanze hano nako ni Kamire akubwira Kamire, ariko njyewe nari nabanje kubyanga ariko ntabwo nzongera. Nariya nigumira hano njyewe. Nzaramuka nongeye kumusanga hano rero uzahita uhambira ibintu byawe ugenda iwanyu kuko agakungu kawe narakakwiyama. Icyo utajya wumva ni ukubera iki? Uyu munsi bla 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 mu rugo rw'abandi. Ntabwo nzanyingurira igipangu. Si ubundi sinabikubujije kuki ubirengaho? Niyame. Uyu rero ntabwo uyu mukobwa wawe ubwo abigeretse kuri Kampire ariko njyewe nkuyemo akanjye kanjye kugira ngo wumve ko abifitemo uruhare ngo Kampire nawe ubwo ngubwo niba atari kwikuraho umugati. Ntabwo nabikubujije. Ariko sinakwiyamya agakungu kawe. Ugatinyuka. Urabona uyu mugore agira amazimwe. Kamire yaravuze ngo aragukunda. Iki? Ambwe ngo aragukunda ngo aba ariyo mpamvu tuzaza gutuka kiriya gikobwa. Igitangaza kiragwira. Ngwiki? Wakunda nde? Kamire akunda genze? Kamire ngo aragukunda. Uri kuvugishwa wanyweye ibiki mwana? Niko yambwiye. Yakubwiye ko ankunda? Ngo tuze dutuke kiriya gikobwa ngo kizagende ngo kitazaza. Ibyo bintu uri kubyumva? Kitazagutwara. Naho byageze se? Ubwo aje kukugisha inama noneho ko yakunze umugabo w'abandi. Yaguye nta itaryaho koko. Baramukunda. Ngeze aho nkundwa na Kampire akaza kuntereza agara mu rugo antukira umukozi ngo nakumushyitsi ngo yibwira ko ari umukozi uje kumusimbura. None ni urukundo. Aravuga ngo kiriya gikobwa ngo cyagutwara ngo tugende tugituke. Zibindi no turabyita gushyira. Akazimuha nyine ubwo wenda sinzi mufite ukundi. Nikubwira. Ntabwo nari mbifitemo uruhare. Mbabarire. Yabonye nyine nta rugufi. Ariko hari manze ndi kurota. Ibyo mwakoze mwabitewe nuko koheje ngo arankunda muze mukore imyigaragambyo iwanjye kugira ngo Abakobwa mucyokoze. Ariko murumva ibintu byanyu ntibyoroshye pe. Abantu tuba mu ngo urumva ibintu bibera. Yakunze umugabo w'abandi. Kamwereke. Guhera uyu munsi n'ibyo yakoraga iwanjye ndabihagarika. Ubwo nasanze nari kubikisha. Abantu ushaka kunamusezeranya. Umutwe birivanze reka mugende ho. Urugo rwanjye rwabaye. Nanjye ndakunguka ndakarambiwe rwose. Ndi ngaho. Ngaho wirirwe pe. Yenda ugira icyo ubikoraho kabisa. Niko muko. Wabonye. Nta gakungu kanyu icyo kabyaye. Yaranshutse arambwira ngo tujyane ngo dutuke kiriya gikobwa kandi njye sinabishaka. Agushuka ate se igihe umaze hano? Kuki wowe utamenya ubwenge ngo umenye akazi kawe, nukarangiza wicare hano uruhuke kwigwa mu rugo rw'abandi? Nzongera kubona mu rugo rw'abandi. Ntabwo nzongera. Nzongera kubona mu rugo rw'abandi wa mukobwa we, nzahita uzahita uhambira ibintu byawe ugende usubire iwanyu. Iyo wavuye ntuhazi Nyakariro, uzasubireyo. Ntabwo ngiye nkoresha abantu bameze batyo. Action! Kuraho. Munsi w'uruwa, hanyuma se w'uruwa ni no kuri kwinjira hano uruwa. Aho hewo, uruwa hewo, he uruwa. Ibintu bibera muri iyi nzu noneho ni akaga. Bibera mu nzira uruwa. Mbese uri Hewo. kwinjira hano wowe uruwa hehe? Uruwa hewo, uri muri uru rugo urinde wowe ko nakuzi wowe. Uzi umuntu mwiza nk'aba arasinda gutyo? Ushaka iki wowe? Someho se ushaka umwana nawe ubukaze bwawe. Sohoka mu nzu y'abandi, sohoka, sohoka, sohoka pe. Uransora urinde wowe, urure urinde. Ahubwo se wowe urinjira urinde nyine, sohoka, sohoka. Aho urunsora urinde, aho urugo rwose ruba bisaza. Nyine sohoka, Fred atagusanga hano. Si uru rugo ni urwawe. Fredisi yaransohoraga nkande ubwo aho ubundi. Ase wasohotse? Aho ubundi ushaka kumbiriza inzoga. Ukuntu uri mwiza kuko Usomye ugize. Unyota usomye soso urusi rugira ibiki uri kuboza kwinjira urindeho urindeho uramu. Umva rero, reka nkubwire, abantu baza kwiyenza muri uru rugo ndabamenyereye. Ndabibwira Fred ibyo gusa atarabipfura. Uvuze ngo wiki urabona urabwira nde? Ndabibwira Fred. Urakurura twengera ntabwo ukanzamurira isukari. Kigali uko mubayeho. Urabibwira nde? Urasubira urabibwira nde? Ndabibwira Fred. Fred se ni iki cyawe? Urabibwira Fred ni iki cyawe? Urabibwira Fred mu buhe buryo? Sinaretse kunkubita urambazi. Narakwica jyewe, urabuza kwinjira muri iyi nzu nkande uburindeho. Ahubwo nyine wowe uri igiki Uravuze k'ubuzima ngo bwaza hano hose? urabibwira, Nigeze ndasubira nkubona mu- ahubwo wowe. Ntabwo ndi aho kubaza mutuye yavuye, urabibwira nde? Ase wasaze, ndabibwira Fred, Fred, Fred. Urabisaba.